Katwamamaze. Twamaze tugaruke mu kanya. Katwamamaze tugaruke tubyinjiremo birambuye. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye ni kubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe ingandi masoro rwa matera dodoma rubakorera matera zitandukanye zabe zirimo rasoro ibitanda imisego n'ibindi byinshi ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board waruzi yuko matera dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibi muri Made in Rwanda 2019 shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL magodoro dodoma Cher parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kuri umwana wawe ari uburezi. Destiny International School yiyemeje kugushyiraho ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery. Aho hose mu rurimi rw'Igifaransa ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri systeme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na systeme y'uburezi y'Ubufaransa. N'ubirigi aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Rujeza kuri Sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje ni Rwanda neza rwa station ya engine ku bindi bisobanuro wanabahamagara kuri 078 869 32 45. Yagwa itagwa tubitayeho yoherwa na pake za internet n'iminota yo guhamagara ku mafaranga make cyane hamwe na bando za MTN 4G wahabwa jiga 60 ku mafaranga 5000 cyangwa jiga 30 ku mafaranga 3000 cyangwa jiga 15 ku mafaranga 2000 gusa kandi zibando zose zimara iminsi 30 ku mafaranga 5000 gusa kandi wahabwa iminota itagira ingano cyangwa iminota 3500 ku mafaranga 3000 cyangwa uhitemo iminota 1500 ku mafaranga 2000 gusa izi pake zose zizana na SMS 200 kandi wazikoresha wamagara ku mirongo yose zikaba zimara igihe cy'iminsi 30 hamagara chattinga streaminga ukora akazi wibereye mu rugo nidagaduro ndetse n'ibindi byinshi ku mafaranga make cyane kanda akanyenyeri 345 akanyenyeri 0 urwego mu kugura pake za internet cyangwa akanyenyeri 140 akanyenyeri 0 urwego mu kugura pake zo guhamagara kuko duhora twifuza kugendana n'ibigezweho Sayona Rwanda ibafite ibikoresho byiza kandi ku giciro cyiza birimo television frigo radio cookers ndetse n'ibindi byinshi batanga garanti ndetse bakagufasha gusuzuma no gusana ibyangiritse bakabikugereza mu rugi wawe mu gihe waba utuye Kigali ibi byose babigukorera ku buntu mu gihe waba wifuza kurangura cyangwa kubigura mu byiciro nabyo birakorwa Sayona Rwanda your dreams made real Nibyo koko inzobere zabivuze neza guhura mu gasabana muhuje ibiganiro nta kiza nkabyo Itamo neza rero musabane mwisomera inzoga zikorwa n'uruganda Advent Group Limited Turi ko twakuzaniye likeri zirimo moko atandukanye harimo nka Grand Desire izwi nko musaza wicaye Swagger Whiskey ndetse na Mambo Gin Hitamo neza rero winywere likeri zacu jujuje ubuziranenge kuko twahawe ikirango cya S-Mark Abifuza kuduhagararira ndetse n'abifuza kurangura wakwifashisha nimero ziri kuri ekra yawe Ese waba ushaka kujya kwiga muri Amerika, mu Bwongereza, muri Canada, muri Australia cyangwa Iburayi? Waba se waramaze kubona ibaruwa ikwemerera kujya kwiga admission ariko ukaba ukeneye ubufasha bwo kubona visa? UNISAV Rwanda nicyo gisubizo. Iragutumiye kwa gatatu ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa kabiri muri uyu mwaka 2024 muri Riviera High School Kabuga guhera saa 3 za mu gitondo kugera saa 8 z'amanywa. Ngwino uhure n'abahagarariye kaminuza mpuzamahanga za mbere zirenga 20 zirimo Aston University n'izindi
n'izindi nyinshi. Uzagira kandi n'amahirwe yo kuganira ku mahitamo kwe gukora ku masomo ushaka kwiga, ibikenewe kugira ngo ujye kwiga muri kaminuza zitandukanye, ndetse n'ubufasha bwo kubona ishuri na visa. Ikindi kandi no kwizi serivisi zose muri UNISAV Rwanda tuzitanga ku buntu. Yaba abanyeshuri ndetse n'ababyeyi mwese muratumiwe. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0785 35 83 92 92 92 UNISAV, master your own destiny. Ndiriwe papa, numvishije kuri televiziyo bavuga kuzigama kw'amashuri byitwa umurage w'amashuri. Ese papa, nanjye baranzigamiye? Ihumurire rwose ibyo narabisoje. Sinumvishe ufite inzozi zo kuzaba umuganga? Yego papa, ndashaka kuzaba umuganga. Eh koko, none se papa Manzi, kuba ndi mushiki wawe ukamisha ayo makuru bimeze bite ibyo wavuganaga n'umuhungu wawe Manzi? Ngo bwize gano. N'ubwishingizi bw'amashuri butangwa na Prime Life Insurance. Wewe wari ubizira? Yego nari mbizi. Eh, nanjye ndumva noneho mwabishyiramo. No, biroroshye cyane. Ubwishingizi ubufatira kuri telefone yawe. Fata telefone ukana akanyenyeri 177 urwego, ugahitamo umubare 4 umurage w'amashuri, ubundi ugakurikiza amabwiriza. Very simple. Kuko numva byorokeza.